Blog Talk Radio. Washington DC dufite saa cyenda z'amanywa n'iminota ine isa n'iminota 34 isaha zi Washington DC, tukajyana saa tatu z'ijoro n'iminota 34 isaha zi Bruxelles
Paris ni Kigali. Uno munsi turi kwa kabiri tariki ya 15 kuza umwaka 2022 tukaba tugiye kubageza ikiganiro mukunze kugezwa ubundi kwa mbere ikiganiro kutuntu tundi aho tu nkuko twabasezeranyije ubushize tugiye kuganira ku muco wo kumena amaraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi bw'u Rwanda ikikaba ari igice cya gatanu twibaza buri gihe nkuko twagiye tubikora mu bice bine bindi byabanjije kino tugira tuti ni gute wavuga ko harani impinduka wirengagiza guca izo ngeso mbi zo kumena amaraso no guhakwa binajyanisha aho ngaho muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe nkaba mbashuhuje mukaba muri kumwe kandi na Jonathan Musoni yamukimenyereyemo Jonathan nakubonye ko ageze muri studio reka rero ngufungure mikoro noneho usuze inshuti za radio shako ziro zitwumva tubone gutangira mikoro yafunguye Jonathan irafunguye Jonathan habaye iki kibazo urayumva Joseph ndakumva noneho narindiho nibaza ibyo urimo okay uraho neza yose uriho umeze mu amakuvure turaho n'amakuvure fuwete ibibu byo turaza kuganira gato kuri covid kuko nicyo tusigaye tuganira covid yaho ngaho yifashe gutegeranyije n'iyaha ngaha twese ubu twavuye mu gusaba impushya ariko ubu ngubu noneho badushuje muri kuvure guhera basambire ugomba kuba wageze mu rugo muri ino minsi mikuru kandi niko bizaba bimeze ari kuvure ngibyo ntabwo ari aho ngaho gusa natwe nuko niko bimeze ko bimeze hano rwose bimeze nabi bimeze nabi pe birakomeye hose mu by'ukuri birakomeye hose urumva hano mu Bwongereza uribaza ko kese zimaze kugera hano zabanduye zigera muri miliyoni imwe na 600 ngira ngo ibintu biteye ubwoba aho ni muri England muri UK yose yego ni miliyoni imwe 800 miliyoni imwe na 87 yego abamaze gupfa ni 64,402 aho ni muri UK yose nimwe ba mbere mu Burayi muri England yonyine ni 56,280 ubanza kandi mwongeye no gufunga amaresitora n'amahoteli yes byafunze byose hano mu Bufaransa ntabwo bari barigeze babona ifungura bisobanura yuko na hano gufungura bitari iby'ejo kuko byari kuva nyine twatangira mezi abaye menshi cyane kuva twatangira nyine zaguma mu rugo ntabwo ntawe ibyo byose ntibirafungura icyakora hari ibyo baduhoreye ariza komese baduhoreye umuntu yanakongera ko n'abadage nabo basubiye muri bose mu bikomeye cyane byaguma mu rugo abadage babisubiyemo nabo ibintu bimeze nabi nagira ngo usuhuze inshuti za radio shako ziro zitwumva noneho dutangire ikiganiro ndumva covid tugize icyo tubivugaho turakomeza tuvuga n'andi makuru ameza n'amabi ariko menshi inama yo mu by'ukuri ijambo niryaho warisubirana n'ugasuhuza abari batwumva tugatangira ikiganiro urakoze muvandimwe Joseph reka nanone ntangire ngushimira uyu mwana mwiza uba wabashije gutegura iki kiganiro bantu benshi bakunda ikiganiro kiba gikubiyemo ukuri ku mateka yacu ukuri ku bibazo biri mu gihugu imbere ukuri ku bibazo biri muri opposition mu mashyaka arwanya leta ya Kigali ukuri mu bintu byose bishobora gufasha abanyarwanda niba koko bashobora nabo ubwabo kwifasha ngushimire rero kandi shimire n'abakunzi bacu badukurikira baduha inama buri munsi batwandikira batubwira ibyiza
twakoze n'ibitagenda dukwiye gukosora kandi tubizeza ko twumva neza impanuro baduha uko bakurikiranye ibiganiro byacu. Nkaba rero nanone mbararitse muri ikiganiro cy'uyu munsi mbasaba kugira ngo baze dufatanye kandi imigisha n'amahoro biva ku Mana bijye bibana na buri wese muri ibi biganiro no mu minsi yo kubaho kwacu. Murakoze. Nongere ngo ushimire Jonathan kandi iyo migisha y'Imana nawe nyikwifurize mu izina ry'abari watwumva. Nk'uko rero kino kiganiro ku tuntu tundi tusanzwe tugitangira, dutangira ku makuru y'ingenzi yo mu cyumweru turangije, yaba amakuru yo mu Rwanda, mu bihugu duturanye, mu isi yose n'ahangaha dutuye. Twatangiye tuvuga COVID nduba tutayisubiraho, mu by'ukuri ihangayitse abantu benshi, nawe utayikurikira nta byinshi byo kuyivugaho muri bino bihe tugezemo. Amakuru aragenda bityo ntituyitindaho, ariko birakomeye. COVID rero iri hose, COVID irayogoje hano mu Burayi hose bwose, uko bungana mu Bufaransa, Ubwongereza, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ahandi, irakora amategeko nayo kubwayo. Kandi rero nyuma ntituzi n'igihe zarangiye, akaba ari nubwo bavuze ngo urukingo ngo utangiye kuboneka, nubwo mbona bamwe ari bavuga ko ntituramenya ukuri kw'izo nkuru ku rwo rukingo ngo kw'izo nkingo zatangiye ngo kugira ingaruka mbi. Ibyo ntitwabitangaza kuko ntabwo turabona tugira inkuru za nyazo ngo bityo tube twagira icyo tubivugaho. Gusa twumvise amakuru twumvise yize nuko habonetse inkingo zirenze rumwe, hakazaba zasigara kureba uko zizagenda ziterwa abantu n'ukuntu zizagenda zigira akamaro. Turabitega amaso rero, twizera ko igisubizo kizaboneka, kuko isi irazahaye, abaturage bamerewe nabi hirya ku isi, byagera mu Rwanda aho nafate n'ibyemezo akenshi bihubutse. Bo bicwa n'inzara, abenshi bakicwa n'inzara, ukamuntu akaba yakwibaza ati ese uko bafata ibyemezo nk'ibyo ngibyo, ahubwo banabifatira abantu rimwe na rimwe bituriye ku misozi, niho benshi badahura cyane. Ese ntibabareka bakishakira utwo barya, ntibicwe n'inzara mu gihe COVID mu by'ukuri wenda batahura nayo cyane? Umuntu yakwibaza ibibazo byinshi, cyane cyane yarebeye ku bihugu byafashe izindi ngamba zidahubuka zitahutaza abaturage, aho umuntu yavuga nka za Tanzania, Burundi duturanye n'ahandi. Jonathan rero ibya COVID nuva tubivuze bihagize. COVID aho ngaho nyine ibamire nabi, tumire nabi, imire nabi isi, ariko mwe mufite n'izindi ngorane zirenzeho za Brexit nayo. Umuntu yibaza atese uku kwezi ko nako ni ukwezi gusigaye, hasigaye nk'ibyumweru bibiri bitatu, ibi byumweru birashira, habonetse igisubizo hagati y'Uburayi n'Ubwongereza, hagati y'Ubwongereza n'ibindi bihugu by'Uburayi nyine bigize umuryango w'Uburayi bisigaye. Ibyo rero sinzi icyo wabivugaho gato, ariko nzi ko bishyushye, birashyushye cyane. Benshi baravuga ko ahubwo ibi byumweru bitatu bigiye gushira, biza gushira nta masezerano abonetse, bityo ibintu bikazaba urudubi, ubucuruzi bukazamera nabi. Bamwe baravuga ati Ubwongereza inyamara niyo badafatwa n'ubusazi bagombye kwiyumvisha yuko batakaza cyane kurusha uko abandi basigaye mu Burayi batakaza, bagatanga imibare y'ukuntu Ubwongereza guhaha cyane ibintu binyuranye birimo bigwiriyemo ibiribwa ku rwego rwa 53% ku ijana, narwo rukaba rwohereza muri bona Burayi ibintu bigwiriyemo, ibintu by'amafarumasi n'ibindi, n'amaserivisi cyane cyane yajyanye n'amafaranga mu rwego rwa 47%. Batese bo ntibari wahomba, kuki babyemeye, kuki bagiye muri ibyo ngibyo, muri ibyo bintu mu by'ukuri biduhombya gatoya twebwe bigaragara mu mibare, ariko bibahombya cyane bigaragara mu mibare. Jonathan, sinzi icyo wavuga aho ngaho vuba vuba ariko. Ya, urakoze nanone Joseph. Hano Brexit ni ikibazo gikomeye, uravuga muri ibyo bihugu bindi byo muri Europe, yunze ubumwe, hano
Yego. gusohoka muri Europe ni ikibazo kitoroshye. Ni ikibazo kigaragara rwose ko bagiye kuvamo ntacyo bagezeho mu bwumvikane bw'ubuhahirane n'ibindi, ku buryo rwose na Minisitiri w'Intebe wa hano Boris Johnson yatangiye guteguza abaturage b'iki gihugu ko gusohokamo nta deal bakoze bishoboka, ko biteguye guhangana n'ibizakurikiraho ariko nabyo babyitege. Ariko ku rundi ruhande nanone abagize ishyaka ry'abakonservateri ari ryo shyaka rya Minisitiri w'Intebe, harimo mu by'ukuri abatangiye gukora ibimeze nk'imyigaragambyo banavuga ko na Boris nasohoka muri Europe nta deal bumvikanye, ko ahubwo akwiye kurizayininga nk'uko Cameroon yatsinzwe referendum Kwegura. akegura, ko nawe akwiye akwegura niba ntacyo ashoboye cyo kuzana kizafasha abaturage. Ubwo rero urumva harimo ibibazo bitoroshye, harimo imyigaragambyo hano y'abaturage basaba ko bagomba first harimo abavuga ko ubundi bakoze amakosa yo kuva muri Europe, ariko noneho ko kuvamwo nta na deal noneho bigiye gutera ibibazo, ku buryo n'ama supermarché yatangiye kubwira ubuyobozi bwa hano ko nibasohokamo nta deal bizatera ibibazo mu byo kurya, mu bintu byatungaga abaturage bizaba bike kandi bizanahenda. Urumva ubuzima burakomeye kuri iki kibazo cya Brexit, muri makeya nibyo nabasha kukubwira. Murakoze no kubwira abatwumva. Urakoze cyane, turabwira abatwumva kugira ngo nyine bumve uko aho ibintu bigeze, ariko abashaka kubyiyumvira bumva n'indimi z'amahanga babyumva, ariko n'abatumva indimi z'amahanga BBC na za BBC na Gahuzamiryango na n'Ijwi rya Amerika, mu by'ukuri ibintu nk'ibyo ngibyo bakunze kubivuga bihagije. Natwe rero tugize icyo tubivugaho, bityo abifuza inkuru zirambuye bazi aho bazishakira. Dukomeze rero tugana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, tubivuga gakeya, amatora ya perezida. Ejo niho intumwa z'amatora nizo zitora perezida mu by'ukuri. Amatora yaba yarakozwe, yego, na miliyoni nyinshi ejobundi zari zirenga ijana na 50. Ufashe uteranyije abatoye Biden n'abatoye Trump bagera ku bihumbi ijana na hafi ijana na 60. Bityo izo ntumwa zivamo nyine ibyo bita grand electorale, intumwa nkuru z'amatora zarateranyijwe ku itariki ku wa mbere, tariki ya 14, noneho zemeza bidasubirwaho yuko uwatsinze nyine ari perezida Biden, bitaratunganyiranye mu by'ukuri. Dore ko imanza nyinshi Trump yari yarashinze yazitsinzwe, kugeza no muri Cour Supreme, ni ukuvuga urukiko rw'ikirenga, aho afite abajuje benshi, aho nyine abarepubulike bafite abajuje benshi kurusha abademokrate. Akaba yarahizeye cyane, yaratsindiwe bikomeye cyane bimuteye isoni. Noneho rero hasigaye kuzimika mu by'ukuri Joe Biden ku itariki ya 20 z'ukwa mbere, kandi ntacyo azabasha gukora Trump, kuko sena na kosi sena Congress, inteko y'abadepite nyine yemeza nyine iby'abo ngabo bemeje ejo. Iyo nteko yiganjemo abademokrate, kandi rero niyo itaba yiganjemo abademokrate, burya hari abantu benshi bashyigikiye demokrasi, bityo bakaba batajya mu bintu birimo amanyanga. Dore ko n'abantu benshi Trump yagiye abirukana, abagerageje kuvuga bati sigaho ibintu rwose, nta fraud irimo muri aya matora, yagiye abirenza. Uwa nyuma akaba ari minisitiri we ushinzwe ubutabera, umuntu wari umwegereye cyane, bavuga ko rwose ari magara ntusige.
uyu munsi nawe yasezeye ministre w'ubutabera. Jonathan, sinzi so numvise muri telefone yanjye, sinzi niba ugize ikibazo. Uri buranyumva neza Jonathan? Ndakumva nta kibazo njyewe mfite. Urakoze cyane, numvise akantu ngira ngo wenda haba habayeho gucika ku murongo. Tuve rero muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nazo benshi bafite kubikurikira byoroshye. Tujye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mu gihugu duturanye, aho ibintu bitameze neza. Leta iriho mu by'ukuri yari ku bufatanye bwa Kabila, wari wiganje muri mu nteko ishinga amategeko no mu bindi bisigaye byose, igisirikare ndetse n'abaguverineri bayobora hirya no hino. Arahiganje cyane, ariko ejo bundi hari ikintu cyabaye gisa rwose no kumuhirika, aho wari umuhagarariye nyine niko umuntu yabivuga mu nteko ishinga amategeko, wa perezida w'inteko ishinga amategeko witwa ngo Jeannine Mabunda, bamweguje atsinzwe, baratora aregura baramweguza. Bityo rero bikaba bigaragara ko ari krizi ikomeye. Twizeye yuko iyo krizi itazavamo intambara, kuko amahanga yabaye nyine abiteze amaso, ariko n'iryarateze amaso ibintu mu karere kacu bikaza bigacika, kandi ntihagire igikorwa, abantu bakamererwa nabi. Naho gusabira Abanyekongo, kandi rero inzu y'umuturanyi iye kabone, nubwo FPDM Kagame ihora yitwika, wenda we n'urusaro mu nduru arabyiteze arabyizeye ko bizamugira akamaro, ariko ntawakwifuriza abaturanyi bacu Abanyekongo ikibabaho kibi. Ikindi cyo kandi ni ukwibeshya cyane kuvuga ko Abanyekongo bamerewe nabi, Abanyarwanda bamererwa neza, nicyo nabivugaho. Tugarutse kuri COVID mu Rwanda, umushyikirano ukunze kuba muri kuno kwezi nduba ruteganyijwe uno munsi. Inama ya Leta ejo yateranye ivuga ko wigijwe yo ku matariki batavuze, ariko rero nk'uko ubundi bari bagabanyije abantu, ubundi bakunze guterana bavuye hirya no hino ku isi, n'abari mu Rwanda bagaterana n'abarenze 200,000, bari bagerageje kubera izi mpamvu za COVID kubagabanya babagira 500,000, ariko nayo nabyo babikuyeho, niyo 500,000 nabo bivanyeho. Bityo rero ngo Kagame bari mu minsi ibiri sinarebye neza, azavuga ya disikuru asanzwe avuga yo kwerekana uko igihugu cyifashe. Dutegerezeho Jonathan, tuzumve uko abeshya ku gihugu cyifashe, tumunyomoze uko nicyo tubereyeho. Amakuru yandi avugwa ni Huseni ayavuzwe ku ijwi rya Amerika ku cyumweru muri cya kiganiro kuri kudeta muri 73, igice cya 20, mu gice cya 20 ibyiganjemo ni ukubaza Umuhutuzi, niko namwita rwose kuko ntabwo mbishidikanya, ni ibintu nzi kuva kera. Uriya komanda Burasa Francois, bamubaje nyine bati ibi bintu ko bigaragara yuko byateranyije Abanyarwanda, ko byasize u Rwanda iheruheru, urabitekerezaho iki? Ati akwiye ubwiyunge, avuga amagambo menshi cyane, anagerageza kurengera Habyarimana Jonathan, yavuga ngo rwose ngo yabyitwayemo neza, ngo yatese tigeze yemera icyaha, asaba n'imbazi ngo yango yatanze impuruza nako impozamarira, atanga impozamarira ndetse ngo yihohora no kuri Kayibanda, ngo kibuga cy'indege ngo cyita Gregoire Kayibanda, ibintu bidafite bihuriye no kwica abantu mirongo, ndetse benshi bavuga barenze ijana kuko harimo abataramenyekanye, bakabicisha inzara mu bugome bukomeye cyane, bakabica bunyamaswa nabi cyane nkuko twagiye tubibona tuzanabigarukaho. Ibintu rero yanavuze, ikintu umuntu yavuga kishimishe cyane, babajije n'umuhagarariye abacitse ku icumu rya bo bicanyi bo muri Yemen, CDR Habyarimana, babaza uwitwa Bizindori Albert, batese bati urabitekerezaho iki? Aravuga ati rwose ati twebwe nta mutima wo kwihorera, sibwo gambiya nabivuze. Ati n'abandi bose bavuga muri twebwe mwumva ko nta mutima wo kwihorera uhari, n'urwango ntawe uhari, icyo dukeneye gusa ni ukumenya aho abavandimwe, aho ababyeyi bacu baguye, uko bishwe, twagira amahirwe tukamenya aho babashyinguye, bityo tukabasha kuba twahashyira byibuze n'ikimenyetso. Ati ikindi cyo ababikoze kuko tubazi,
bakatubwira impamvu zabyo bityo natwe tukiyubaka tukiyubaka niko yamushubije yamubwiye ngo rwose ngo dukeneye ubwiyunge tubwiyungire hamwe nande ati ntuzabe bwa bwiyunge bushingiye ku moko buzabe bwiyunge bw'abanyarwanda kuko icyo cyaha nticyakore gusa imiryango yacu cyakore abanyarwanda rwose nashimye cyane Arubere Bizindori iryo jambo ryiza yakoze kuko ubwo bwiyunge ariho musaba uwo musederi ko ni umusederi François Burasa nta kwatabaye nabi yabyirutse yica asaza abasederi niko yari anasanzwe mu by'ukuri kuko sederi burya ni bari bayisanganywe bityo rero aramusubiza rwose ati kandi rero uwo muhungu mu gihe bari bakora sederi cyayibanjirije nyine cyabanjirije sederi cyitwa Cercle de Republicain Progressiste cyakorewe mu Ruhengeri n'intagondwa z'abahutu zo muri ako karere icyo gihe yabaguyemo atabizi yibwira ko ari inama isanzwe noneho baravuga arangije arababaza ati ese ati murashaka ko umwe bw'abahutu ko bamwe bisha abandi yavugaga n'ababyeyi be n'abandi ati abo ni abatutsi babishe ati ubwo bumwe bwanyu bw'abahutu ntacyo bushingiyeho abantu bagomba kugira ubumwe barifite umushinga ugaragara utari ushingiye ku bwoko no gukandamiza abandi no kubagira nabi Jonathan rero nibyo navuga kuri makuru yo muri kuri VOA yahise ku cyumweru cyari gice cya 20 nongere nshimire VOA nyine kuri uwo musanzu ukomeye cyane ku mateka y'u Rwanda aho ababyifuza rwose buba bafite intege zabyo babinyotewe bashobora guhera bagera ku bwiyunge ariko ubwiyunge budashingiye ku moko ubwiyunge bushingiye ku banyarwanda bose bakamererwa neza dore ko ibyo bwicanyi ubwo bwicanyi nyine nk'uko muri kino kiganiro cyacu kwa nyito yakivuga ni akarande kabi cyane mu moko yose yagiye ategeka igihugu mu kutsoza ndabona byihuta ndabona igihe kigenda tuhabwa ko rya teme ry'ibikenyeri rya RBB ry'abatubuzi bo muri FPDM Kayumba na Emende Cedere Trondo ni ngo n'amashyirahamwe ngo yarengera uburenganzira bwa muntu nyine ngo muri societe civile na ko aguriyemo igisambo bisambo nka ndagije Imana iryo teme rero rimerewe nabi dore kumwe mu barigize ariwe Rugema nawe ejo wundi rwose yongeye twari twarayibuze ubushize nyine aho yihanize intagondwa z'abahutu avuga ko yazihaze ejo wundi yarongeye Jonathan ndumva warabibonye reka nsome vuba nyine ibyo yavuze yaragize ati rwose ejo wundi atabicanyi bakunda ababuhagira y'abatutsi banenze ubutegetsi bwa Kagame baranezerwa niyo nka niri mu nda byagera ku bahakanyi ko ze genocide bibari ubukwe iyo bigeze kuri abo bibari ubukwe ingu y'abatutsi nyine banenze ubutegetsi bwa Kagame nyine ubutegetsi bw'abandi batutsi agakomeza agira ati iyo rero wa mututsi ahinduye intero tuvuge ubwicanyi akavuga hari ukuntu yabyanditse ukuntu byari binani iyo rero wa mututsi ahinduye ati rero tuvuge ubwicanyi bwa Habyarimana na Kayibanda si ukugutuka mbese rya zina ryo gutera hamwe baguterera hamwe kakahava niko bashaho umwe mumenya kukizwa abavandimwe agarama murabeshya rero buriya abandi buriya kandi mukibeshya ntitwemera kimwe nta nubwo buriya ibyo turwanya ari bimwe mujye muceceka cyane abicanyi abakingira ikibaba abahakanyi ndetse n'abapfobya Kagame dupfa ubugome na Habyarimana Kayibanda ndetse n'abami bamwe nibyo dupfa ntabwo nzifatanya n'abicanyi n'abapfobya n'abahakanyi mu buhungiro naranze kwifatanya n'abafite leta mutuze muhore dore nta n'ijambo mukuye yabamwe yaba Kagame n'inturo ngo n'intoreze na Karasira uzaramba yise bakaje guhakwa n'imbwa zimanitse sinzaba kaje guhakwa w'abajenoside abahakanyi
abakike yo kugendera hejuru yimva bamwe bita kugendera hejuru y'amagi murabeshya ntizakora. Ubu ni Kayumba Rugema. Kayumba Rugema ndibutse ko ari muri afite ishyirahamwe rya muri societe civile akaba nawe ari mamba arimo wambere wa rya teme ry'ibikenyeri RBB Jonathan. Ubwo uraza kugira icyo ubivugaho, reka nkomeze gatoya. Ibi bintu Kayumba Rugema yavuze bisa n'ibyo Himbara nawe abo MNDCD bakundaga cyane mu gihe yavugaga Kagame wenyine, ariko byagera umunsi yavuze kuri Habyarimana nawe bakamwanjama nkabiye nyine bya Rugema. Himbara bimuyobeye arababwira ati ndumiwe, ati mvuye mu bintu rwose byo kubaganiza byo kumbuga, ati ndabiretse. Ati kuri mwebwe umunyagitugu wawe umunyagitugu wa muragira muti umunyagitugu wawe Paul Kagame ni mubi, uwanjye Habyarimana akaba mwiza. Mu yandi magambo, ikibazo si igitugu, ikibazo ni ba nyiri igitugu. Ku bahutu bamwe muri MNDCD nyine Paul Kagame ni mubi, kandi n'abatutsi niko bagomba gusubiramo. Ariko bavuga bati bagera ku munyagitugu wabo ariwe Habyarimana, ati ni mwiza ntimukamuvuge. Jonathan yari ahangaha byanyibukije ibyo Musanga Mfura yigeze kuvuga. Isaha yagiye, reka ndebe uko namushyiraho ibyo Musanga Mfura yigeze kuvuga. Agira ati muri FDR tukirimo, ati hari ikintu kibujijwe. Ati kuvuga, washobora kuvuga ibindi byose ukavuga nyine Kagame abantu bakanezerwa, ukavuga n'abandi bose ushatse, atari kuvuga Habyarimana, ati byari bibujijwe. Reka ndebe gatoya ukuntu nashyiraho Musanga Mfura ubu ngubu, noneho twumve rwose ahantu abivuga. Reka twumve n'iminota ibiri gusa Jonathan. Gushinga FDR inkingi, twakoze ibiganiro byamaze imyaka kumvikana. Ubwo hari abantu baturutse muri RDR, hari abantu baturutse muri FRD, hari abantu bari baturutse muri ADR Sangano. Tumara imyaka turi mu biganiro, ibyo biganiro ndetse twari twaranabitangiye icyo gihe nari nkiri impunzi i Nairobi ndi kumwe na nyakwigendera Bwana Sendashonga. Icyo gihe twari twaratangiye ibiganiro nabwo muri za 1997, ariko icyo gihe ikibazo twari dufite twaravuga tuti ntabwo byumvikana ko muri ibiganiro dukora, niba abantu batemera ko habaye jenoside mu Rwanda ntibyumvikana ko twakora n'ibiganiro. Ubwo ndavuga guhera muri za 1997, abo muri RDR twaganiraga icyo gihe bamwe baravuga bati jenoside ntabwo tuyemera, abandi bakayemera. Ubwo muri mu mwaka w'2000 nibwo ishyaka RDR ryatangaje ko noneho ryemera jenoside. Nyuma yaho ubwo nibwo ibiganiro byashoboraga kuba, kubera ko twaraba tuti ntabwo tuzubaka igihugu ngo tujye gutabara Abanyarwanda, tuvuye ko tuje kurengera Abanyarwanda bose, tutanemera amarorerwa yabaye mu gihugu, buri wese afite uko yavuga anerekana yenda yuko nk'ubutegetsi yaba yarabogamiyeho ko nta ruhare bwagize muri ibyo bintu. Koko kandi no muri FDR inkingi kenshi wasanze ubwisanzure mu gusobanura ibyo bibazo tutabwumvikanaho, ni nayo mpamvu twakomeje kugenda tutumvikana na bamwe muri bagenzi bacu. Aho naho ndaza kuhagera, kuko nko kubyerekeranye yenda n'ingoma ya cyami, umuntu ashobora kuvuga icyo ashaka cyose abantu bakavuga bati ibi nibyo. Ingoma ya Parmehutu nayo umuntu ashobora kuyivuga, ingoma y'Inkotanyi nayo akayivuga uko ashaka, abantu bati nta kibazo gihari. Ariko wavuga uti ingoma ya Habyarimana, ingoma ya MRND nayo ifite ibyo yabazwa mu bibazo by'u Rwanda, batoya bati byuvuga ni nk'iby'Inkotanyi. Icyo gihe rero ntabwo ushobora kuvuga ngo urashakira ibisubizo ikibazo cy'u Rwanda, hari aho uvuga uti nyaboneka hariya muramenye ntihagire uhava. Jonathan, urumva ko ubuhake kuri Habyarimana abamerende sederi za Chondo, za Bahunga n'abandi bakibukomye, ubwo buhake bwo kuzinzika ukuri, bwo gupfukirana ukuri, bwo gukomeretsa nabo iyo ngoma ya Mende sederi yitiye bikomeye cyane.
ijambo ni ryayo kugira ngo tujye ku gice cya kabiri mu magambo makeya niba ari cyongera kuri ibyo maze kuvuga rwose twa wafata nk'iminota umwe ibiri bityo tukajya ku gice cya kabiri ijambo ni ryayo Jonathan urakoze muvandimwe Joseph reka nshimire nanone musanga mfura wanabashije gutobora ibyo bintu byose banyuzemo akabivuga birababaje kuba muri iyi myaka irenga 26 yitsindwa bya MRND na CDR bagatsindwa mu rwego rwa politiki bakanatsindwa no mu rwego rw'intambara kuba batari babona amasomo mu by'ukuri yatumye ibyo byose babitsindwa bafite igihugu bafite ubufasha bafite abasirikare bafite gendarmerie n'inzindi nzego zayifashaga ariko kugeza uyu munsi wa none ukaba wumva bavuga bati muvuge iby'ubwami muvuge ibya Kayibanda ariko ibya Habyarimana mubireke muvuge iby'inkotanyi ukibaza ute se abo bantu ni tutavuga ibya Habyarimana ko ari we inkotanyi zasimbuye icyo gihugu bazacubaka bate ni nabyo tuguma tubona ubu ngubu amwe mu mashyaka ari hano hanze acyubakiye kuri ibyo bintu mu by'ukuri unibaza ute se bizabageza hehe cyangwa bizabamarira iki igihe watsinzwe urugamba bigusaba kwicara ugatekereza icyagutsinze ugatekereza aho wakosheje mu rugamba kugira ngo utsindwe niba ushaka kongera guhagurutsa urugamba rwo kuvuga ngo reka nkosore ibyo nakosheje kandi nsabe n'imbabazi abo nakoshereje kugira ngo noneho mbashe guhindura ibintu aba bantu rero mu by'ukuri cyo bahuriraho n'urwango ntagushobora kubakira ku rwango ngo uzabashe gutsinda urugamba ntabwo bibaho urwango kubeshya ibyo bintu ntagushobora kubyubakiraho ngo uzatsinde urugamba kuko barabikoresheje mu gihugu bakoresha ubwicanyi habaho gutsemba abatutsi bakagombye no kurinda nk'uko ubwabo bagiye bavuga ngo batutsi bari 14% ngo abahutu ari 85%. Ukibaza ute se ni gute 85% inanirwa kurinda 15 cyangwa 14 ahubwo bakumva ko iyo 14 bagomba kuyitsemba bakayimara ntaho nta kimaze mu gihugu nta kibamariye kandi bamwe barashakanye abandi babana mu gihugu cyabo kandi abo bantu bose babyukira mu misa gusenga no mu matorero atandukanye ngo basaba Imana Imana kandi ibigisha gukundana no kutica no kutagira nabi no kutabeshya ukibaza ute se muri iyi myaka 26 aba bantu noneho batari babasha ndavuga abantu bamwe mu bari ntabwo ari bose iyo tuvuga MRND tukavuga CDR ntabwo tuba tuvuga ishyaka ryose turavuga intagondwa zo muri MRND na CDR n'ubu zigitekereza ko zishobora kurwanisha urwango rwo kwanga abatutsi bakarwanisha urwango rwo kwanga abahutu bo mu Nduga bakarwanisha urwango rwo kumva ko ari benshi kandi ngo ari abahutu batavangiye ukibaza uti aba bantu mu by'ukuri uwabasubiza igihugu uretse nanone kukigeza mu kangaratete nk'ako bakigejeje 94 byafasha iki abanyarwanda ikindi wakwibaza ute se nayahe masomo ubu bakura kuri FPRDMI Kagame na FPRDMI Kayumba bafite mu buhungiro bavuga ngo bafatanije ngo urugendo rwo kubohora igihugu ibyo bintu rero iyo byibaje ushingiye no kubyo twumvise mugenzi wacu musanga mfura avuze uravuga uti igihe utari wiga ngo ukure amasomo mu byagutsinze ibyo bintu wabirwanisha ute watsinda ute nanone ibyagutsinze ukibifata nk'uko wabifataga cya gihe wabitsindwaga muri make tugomba guhora turi maso tugomba guhanura no gutesheranya
ku bicanyi, abajura, abanyabinyoma, abo bagizi ba nabi bose tukabamaganira kure. Yozefu, urakoze wenda nagezeho ubusobanuro bwinshi ariko byari ngombwa. Urakoze cyane, byari ngombwa. Noneho dutangiye igice cya kabiri, Jonathan, kino kiganiro twise umuco wo kumena amaraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi, igice cya gatanu. Igice cya kabiri rero giteye gute, turakomeza ikiganiro cy'ubushize tariki ya cyenda za kuno kwezi, aho twanyomozaga umunyama Kayumba Nyamwasa n'umuteruzi Chondo Gerivazi kumushinga ngo ihuriro nyarwanda ari nisterifiti y'abanyarwanda mu rwego rw'umutekano w'abantu n'ibintu. Ibyo babivugiye kwitahuka ku itariki ya gatanu z'ukwa cumi na kabiri kuno kwezi turimo. Hagati aho ariko, Jonathan, nk'uko ubizi, ejo bundi ku itariki ya cumi na rimwe z'uku kwezi turimo, hizihijwe kuri radiyo itahuka isabukuru y'imyaka icumi ihuriro nyarwanda RNCL imaze. Ibyo biganiro byabaye kuri iyo radiyo byabaye urubuga kuri bamwe mu bateruzi rwo kubeshya ku mateka ya RNC na radiyo itahuka. Jonathan, uzi kenshi ko iyo bagize isabukuru nyine ikinyoma gikubita aho ngaho, guhakwa bagahakwa umuco ubaranga, ikindi cyo bakagerageza kuzinzika, bakagerageza gupfukirana amahano bakoze mu kubwicanyi, mu kumena amaraso y'abantu. Ahangaha urabona afiri mudasiri tujya tuvuga, abantu bagiye baburirwa irengero ejo bundi, bizwi cyane bikaba ari Rutabana Jonathan. Ibyo byose nta zina rya Rutabana nigeze numva kuri radiyo nyine bariho bavuga iyo myaka icumi ihuriro nyarwanda RNC imaze. Kandi uretse n'abarishinze, icyakora aho hari uwabavuze, twari tunari kumwe turishinga, wowe nanjye n'abandi, Ali Abdul Karim yavuze ibintu uko byagenze muri rusange, numvise yarabivuze uko byari bihe, ariko yo nyuma yaho byakurikiyeho ntacyo yavuze na gitoya. Reka icyakora tudatinze, Jonathan, reka twifashishe undi twari turi kumwe dushinga iryo shyaka, ariwe Jean Paul Turayishimye, nawe ubu noneho wavanwe nabo cyane cyane kubera Feri Rutabana, kubera kandi bapfuye biriya bintu byo kujyana ihuriro mu ntambara ku buryo bufifitse butafitiye bugana bumeze nabi cyane, ibyo twanapfuye twanagiye tunavuga. Reka turaza kubigarukaho, tugaruka nyine ku byadutanyije, kuri ayo mateka nyine bazi batavuze, abanavuze n'abateruzi ibindi gusa. Jerome ureturutse ngo bitirira ngo niwe utegeka ihuriro, yohereza akajambo avuga ubusa nyine, yarangize anavuga ko basigaye ngo ari P4 uraza kugira icyo ubivugaho, ariko avuga ubusa, nta n'icyo nafashe mu ntari tugiye gutakaza umwanya dushyiraho ibyo yavuze. Abandi baravuga, bari Abdul Karim, ba Serge Ndayizeye n'abandi naho ni ngo gusimbuye umukangurambaga Epimaque na Mushobora n'abandi abantu twagiye dushyiraho bariya bo mu Budage, ukuyemo uriya musaza nawe wenyine wayobye, Ngeri Nkaye niwe ntiyavuze, ariko baravuze bariya ba Edouard, baravuga ba Edouard Kabagema, baravuga Bambaduko bari muri Autriche, uzi ko ariya mayinite yitwa twayashinze wowe nanjye, turi kumwe na nyine dukorana na bya hafi cyane na Teogene Rudasingwa, ariko kubera guhakwa bajya guhakwa kwa Kayumba Nyamwasa nyine ngo babonye jenerali, n'ubu aracyabirimo Jonathan, ibibazo byo guhakwa nyine nibyo tukomeza tuvuga muri kino kiganiro tugira tuti umuco wo kumena amaraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi, icyo kikaba ari igice cya gatanu. Jonathan, niza kwibuka ndakutekerereza iby'umuntu uzwi cyane, we yari umusizi n'umwanditsi uzwi cyane kirangiye, utazwi gusa ni umufaransa uzwi no ku isi yose, witwa Etienne de la Boissy, wavugaga nyine
yanditse mu bintu bizwi cyane yakoze, yanditse igitabo cyitwa de la servitude volontaire, ni ukuvuga ukwishyira mu bucakara ku bushake, kwishyira mu bucakara ku bushake. Ndaza kugira icyo mbivugaho nitumara kumva ibi byose by'abateruzi b'ibindi, tumaze kumva nuko twarabivuze icyo gihe tujya gutandukana muri ariya majoro twatandukanyemo. Ariko rero na Jean Paul turayishimye, noneho ejo bundi ku itariki ya gatatu z'ukwa gatatu 2022 umunyihanganire avugana na Semana, aganira na Semana kuri radio ye, yemeje neza ibyo twavuze dutandukana nuko twagiye tubivuga. Arabyemeza Jonathan, ndeka mbishyireho, ni iminota itari mikeya ariko ni ngombwa kubyumva. Harabanza iminota ine irenze gatoya, hakubite iminota 8. Ndareba niba hagati y'izo audio zombi wenda nguha ijambo ukagira icyo uvuga. Reka twumve gato Jean Paul Tayishimiye. Basigaye birirwa bavuga, yenda bakongeraho n'abandi turi kumwe na Rea Cyakora nawe bamutera imijugujugu nk'iyo bantera. Ariko ntabwo ni ibintu byo kuvuga ngo umuntu azanye igitekerezo nkawe Semana ugatanga igitekerezo, noneho ukaba ubaye umuntu udakenewe muri sosiyete nyarwanda. Ibyo bintu bigomba gucika n'aya maradiyo yanyu, nicyo kintu gikomeye ari kwiye gukora. Noneho rero kubijyanye n'ibyo byo kuvuga ngo Kayumba na Nyarana na Franka, twabyumvise inshuro nyinshi cyane, ariko twebwe tukibaza reba abagabo bari mu ihuriro nyarwanda uko bangana n'ingana experience bafite, harya bo uruhare rwabo ni uruhe? Ariko ikibazo kiri gikomeye kuruta n'ibindi byose ni ibyo koko hari imyitwarire yagiye igaragara mibi cyane, ndetse ari mu gihe cya Rudasingwa, ari no mu gihe twasigaye ejo bundi Kayumba na Franka n'abandi bahari. Ariko reka nze nkubwire, nagiye muri ziriya nama zose, Kayumba atanga igitekerezo. Nibyo hari abantu muri twebwe bumva ko noneho icyo nicyo gitekerezo kigomba gufatwaho umwanzuro. Ibyo rero Jean Paul Rugyenda arabyanze, ni nayo mpamvu abandi bantu mbabwira nti nibashyira kuri iyo task nk'iyo ngiyo nanjye nishyizeho, igihe bashaka kubeshya ngo yenda ngo baracuzwa umwuka na Kayumba, bacuzwa umwaka na Franka. Nibyo, iyo myitwarire itari mibi irahari, iranagaragara, ariko muyikora hiki? Uretse gusa kujyana nayo mukavuga muti ok, reka noneho ubwo bivuzwe na Kayumba nta kundi nitwabinyuranyaho. Urumve ibyo cyabene turakigeraho mu kanya, niba ibyo byarabayeho byaragiye bibaho na Kayumba, twaba tumurenganya hamwe na hamwe, yavuze rikijyana abantu ntibavuge ngo oya twebwe turabibona ukundi, nabo batangiye igitekerezo bahinyuza icye cyangwa se bamubwira bati oya turabibona ariko urimo kubigoreka gutya. Urumva Kayumba nyamwasa aho yabarengana, ni bya bindi irivuze umwami abantu bakayoboka ubwo ngubwo, nabo twaba tubashyize tubahaye responsabilite zabo, niba bakoma mu mashyi ari nkoma mashyi. Nibyo, ni nawo muco ugomba gucika Semana. Simvuga ko Kayumba adafite izwi cyangwa se adafite nako ijambo rikomeye muri organization, abantu benshi barabizi. Niba hari umuntu wakabaye yenda anamutinya akavuga ati reka ne kumuvuguruza, na yenda anavuga uti Jean Paul wowe kuko yari na chef wawe byaba yari ntandara, ariko ntabwo ari bwo buryo twabanye cyangwa se ariko tubana. Nibaza ko abo bantu bose uvuga nibo baha abo yaba ari na Kayumba nibo bamuha imbaraga, yaba ari na Franka nibo bamuha imbaraga, yaba ari n'undi umuntu yenda Chondo agomba gushaka support y'abandi bantu. Wowe warabyiyumviye, bajya kuri radio bakavuga bati majorite yatoye. C'est vrai, ntabwo Kayumba turaha abantu batandatu cyangwa 10. Ni ibintu rero bikwiriye kugucika, kuko jyewe aho ntandukanira nyine n'abo bantu cyangwa nk'uwo Kayumba afite icyo cyubahiro afite muri organization, kandi c'est vrai que yagize uruhare rukomeye, ariko ntabwo twavuga ngo noneho ngo kubera ko ngo kanaka avuze ikintu icyo nta organization ibihari. Icyo gihe ntabwo twajya no kwirwa tujya mu matora, ahubwo twazajya tuvuga ngo Kayumba nabe umukuru w'ishyaka noneho ashyireho abashaka kumufasha kuryigura. Ibyo rero nabyo umushaka twabikora na FPR niko yabigenje, yagiye ntabwo nzi ko habaga amatora nk'aya demokratike, ariko noneho iyo usanga itora umuntu watowe nawe adashobora kugira ijwi naryo na rimwe, ugomba kubanza kumva icyo kanaka yavuze,
ibyo ngibyo sinzi ko reka yumva nabibaza ahubwo nibaza aho hano abo bantu batekereza batyo bibaza ko Kayumba we cyangwa se Franka cyangwa se Chondo cyangwa se nagize iki bagira iyo support y'ibaramutse babayihabwa nandi ndetse bubonye no kare twebwe tugira abantu nimwebwe muyiba ibyawe byari byo ni twebwe nacyo twakoze mu Rwanda ni natwe twimitse Kagame reba hatugejeje yagiye yerimina umwe umunsi byakugezeho akaba ari bwufuga uti reka nanjye simbuke mva nimo kanjye kare kuki tugomba kugera aho ngaho turi mu buhungiro Jonathan urumva mugenzi wacu twashinganye Arenis urumva ko bavuze amateka Arenis arayazi neza nta namatajyagamo bataramuhindukirana kandi mu gice cya kabiraza kumva rwose aho yemera neza ko nawe yafashe Kayumba nyine ku kutumira nabi mu gihe twavuga yuko ihuriro bariho bariganisha habi Jonathan araza kwivuga aza kubivuga ariko hagati aho ngaho nyine urumva ukuntu avuze ku bugirwamana bwa Kayumba Nyamwasa muri RNC avuga ko byatangiye no ku bwa Theogene Rudasingwa ategeka ni ukuri turaza kubigarukaho yagira ati abateruzi iryo ni ijambo dukoresha ariko nawe urebye ibyo yavugaga ni nko kuvuga ati abateruzi bimitse Kayumba Nyamwasa akavuga ko ari ikosa rimeze neza nk'iryakozwe muri FPR bimika Paul Kagame akaba bagejeje ahangaha akaba tugejeje ahangaha ibyo yarabivuze Jonathan ati rero si Kayumba wenyine wo kugayirwa ibiriho muri RNC mu yandi magambo abamufasha kuba ikigirwamana no kuga bateruzi bagombye kubibazwa urabivugaho iki Jonathan urakoze muvandimwe Yosefu reka nanone ngushimire kandi nshimire na Jean Paul turayishimye nawe mu byukuri wabashije kwitandukanya n'uwari shebuja Kayumba ko ntago byari ibintu byoroshye mu ntambara twanyuzemo zari ntambara zikomeye ibyo byose nyine avuga wenda yari atarabisobanukirwa cyangwa ngo abibone neza uko biteye ashyigikira Kayumba yibwira ko hari igishobora kumuvamo ariko kubagira ati kuki ubundi dutegereza ko biduhindukana kugira ngo twitandukanye n'abantu bateye batyo na nyine twabibwira abo bose nk'uko nawe yabibwiraga abo bandi ni iki gituma hagomba ko abantu bategereza ko bagomba kujya mu ntambara no kwirukanwa no kurwana n'umuntu uteye atyo kandi mu by'ukuri nta leta bafite bari mu ntambara yo kuvuga ko bari muri opposition biyopoza kuri Kagame na FPR DMA bakemera ko umuntu abubakamwo sisteme imeze neza nk'iyo muri FPR turimo turwanya bakumva ko bagomba kuzayikoresha muri opposition kandi hakagira mu by'ukuri abayisupportinga abayifasha kugira ngo iyo systeme imeze nka kanseri yo muri FPR DMA Kagame niyo muri FPR DMA Kayumba ize muri twese itubemwo imungu ibyo rero nibyo twarwanyije n'uyu munsi wa none turwanya gusa nashimira Jean Paul kuko yagarutse ku ngira ngo Joseph nagiye nkubwira amateka ya Jean Paul n'umwana tuziranye nziranye n'umuryango we ise n'umupasiteri n'umwana wavutse yigishwa ijambo ry'Imana nibaza ko nta mwana w'umutambyi ubundi uheranwa na n'ubuhake cyangwa ikinyoma ngo akigumemo nizere ko ibyinshi yagiye anyuramo nawe byamubereye inyigisho kandi bizanamufasha kwiyubaka no kubaka abandi no kubaka igihugu cye mu nzira y'ukuri no mu nzira yo kutabesha kuko afite amasomo menshi mu byabayemo muri FPR akiri mu Rwanda gikorana na Kayumba no muri RNC n'ubu ngubu bakaba baratandukanye ibyo byonyine nabyo ni ubutwari burya
kuba mu kintu iki burya ikibazo no kukivamo n'uburyo kivamo kuba rero nabyo yarabashe kubigeraho ibyo nage nabimushimira ikindi nuko ndaza kubigarukaho hagati ya yiyi mikorere iteye itya hagati ya moko yaba y'abahutu cyangwa abatutsi igituma uko mbibona mbega iyi mikorere aho ituruka wenda ku gice kuri icyo gice gikurikiraho ndaza kubigarukaho. Urakoze cyane Jonathan, urakoze cyane rwose. Iki gice gikurikiraho ni igice gikomeye cyane, ni iminota 8. Mu yandi magambo rwose uri bumushimire birenzeho, kuko arashimangira neza ibyo twavuze ko Semana nawe tumushimire ko abazi ibibazo nyabibazo. Yaramubaje atese ati ko twajyaga twumva yuko abantu bitwa ba musonera bangarambe ba Rudasingwa bo bahangaraga Kayumba bagahangana baka ntibemere ibyo babonye byose byaba ari byo. Yaramubaje atese ati bangarambe musonera toje Rudasingwa bo ngo ntibavugirwagamo na Kayumba nyamwasa ati ibyo byaba ari byo. Undi rwose arabyemera neza cyane akavuga ati Jonathan Musonera ati ngarambe Musonera Rudasingwa atabo bose rwose ati batinyukaga neza kuvuguruza ibitekocamye byo kwa Kayumba ati kandi RNC gitangira hariho harmoni hariho injyana igaragara cyane ati ibintu byapfuye mu myaka ya 2016 nkuko tubivuga neza neza nyine igihe bazanaga ibintu biriya bya plan B nyine biriya ngo by'inzego z'umutekano bariho babeshya. Turaza kubigaruka Jonathan, reka twumve Jean Paul Turayishimye niwe turi uwo mwanya wo kuvuga amateka cyane cyane ko rwose yiyemeje kuyavuga uko ari bitari nk'abariya nyine baje kuvuga amateka babeshya benshi batanayazi mu by'ukuri benshi batanayazi gusa babeshya bishyira hejuru bakorera nyine ubuhake ntituza kubatindaho nyine bavuze ngo amateka ya RNC ngo bishimira imyaka 10 ubundi mu by'ukuri bagombye kugira isoni. Gusa Jonathan wibuke yuko njya nkunda kuvuga nitoje ni wantije uwo mugani rwose wa Karl Marx aho agira ati kugira isoni la honte est un sentiment révolutionnaire. Ati kugira isoni ubwabyo ni igikorwa cya revolution nyine ni sentiment ni amarangamutima y'umurevolutionnaire. Ati kuko utari umurevolutionnaire ntiwagira isoni, ntuterwa isoni n'amabi. Bariya abantu be badaterwa isoni n'amabi ntabwo ari abarevolutionnaire, nta mpinduka bashobora kugeza ku gihugu. Jonathan, reka twumve noneho uyu mugenzi wacu Jean Paul twashinganye ihuriro wenda uraza no kwibutsa abarishize kuko iyo babigezeho. Icyakora nibutse ko ari Abdul Karim yabivuze ko mwahageze naranabiguhaye, sinzi icyo wenda uri buvuge, uravuga ibyo uri bushobore tureba n'igihe ko kiriho kiducika. Reka noneho twumve Jean Paul Turayishimye. Nje kukubaza akabazo kamatsiko umbwire tubiri tw'amatsiko. Akabazo ka mbere kamatsiko koko uko bivugwa Musonera Ngarambe Rudasingwa baratinyukaga nk'ibyo bibazo nabo bakabibwira Kayumba Nyamwasa ati bakaje impaka kujya impaka kungurana ibitekerezo cyangwa nabo barumagajya gihwa bigeze ahakomeye noneho abari bo begekaho urusyo. Tubwize ukuri byarabaga nawe ukabigira mu rwo ruhare wenda amajwi yabo bakavuga bagatora na majorite nyine ariko byavuzwe byarabaga cyangwa ntibyabaga. Sera ihuriro rigitangira hari ikintu mu ijambo bita harmoni mu gifaransa bita harmoni cyangwa harmoni muri mu cyongereza cyari gihari ku buryo ibintu by'ibanze byinshi byari kubaka ihuriro inzego n'ibindi ibintu Rudasingwa yagize mu ruhare rukomeye cyane na ndetse na Musonera muri kampanye za mobilisation cyangwa ubukangurambaga. Icyo gihe ntabwo twigeze duhura n'ibibazo nk'ibi
iburyo impaka nyinshi zatangiye muri 2015 zirangiye. Ariko reka nkuca mu ijambo mbabare Jean Paul, uravuze ngo harmony. Harmony nize gucuranga n'abandi biga gucuranga na urabizi, n'ukuvuga amanota ajyana hamwe agakora nyine iryoshya amatwi abantu bakaryoherwa. Injyana imwe bigakora injyana burya ni rhythm, burya harmony ni ikindi kintu. Harmony ni ikindi kintu, no gufata amanota ugafata nka do, sol, mi, ayo manota uko ari atatu bikora harmony. Ariko ufashe do na re na sol ntago bijyana, re ikora kakofoni na de ntago biba bijyanye. Ni ukuvuga rero muri iyo myaka ya mbere murumvikana ko mwari mufite iyo harmony, ni ukuvuga mwara amajwi agendera hamwe. Ariko ese ayo majwi yagenderaga hamwe hashoboraga nko kubonamo ijwi rindi rivuga bati oya ibingi ntabwo ariko tubibona, nicyo nshaka kugira ngo twumvishaho procedure. Ni nacyo nashaka kukubwira, procedure twashobora gutandukana kuri procedure, ariko ku mugambi nyamukuru twabaga tubihuje. Urabona 15 hari ibintu byinshi byahindutse mu mikorere y'ihuriro nyarwanda, harimo ibintu byuko bavugaga bati niba yenda hari ibintu by'igisirikare ari ngombwa cyangwa se atari ngombwa. Ibyo nyuma yaho niho hatangiye ibintu bisa nkaho byagiye bisa leta zisangiye zitangira guhinduka. Ariko mbere y'icyo gihe na Karege y'abagatarapfa twajyanaga iyo harmony yari ihari igaragara cyane. Igaragara, urumva twicyagi dushigaje ishinga, ntabwo twariho tuvuga ihuriro twarikomeza duti twaryubaka duti dukeneye izihe ngufu dukeneye imbaraga zihe. Abantu bakaba batandukana mu byerekeranye na procedure ariko mu mikorere, ariko umugambi twabaga tuwuhuje. 2015 igeze nibwo nabwo twafashe umugambi wundi, ariko tujyana ku wundi ntera tumaze kubona tumaze gukomera, turavuga tuti reka noneho urugamba rwacu rufate yenda yindi twist, ariko noneho cyangwa se yindi mpinduka. Ariko cyo nakubwira cyo warumbajije, icyo gihe twese twari tukivuga ibintu bimwe, ngenda kurahiye ubwiza ukuri biriya byo kuvuga ngo gutangira kutumvikana na Musonera na Ngarambe na Theogene Rudasingwa, ibyo bintu byaje muri habyari bihari, byaje muri za 2016 nibwo twagize amanama yamaze nk'amezi ane. Ibyo niho natangiye kumva yuko hari impande ebyiri zitandukanye, hari urwo ruhande rwa Rudasingwa, Musonera na Ngarambe, hakaba noneho n'urusigaye. Ibyo rero nanjye sinakubesha, ngiyewe nari ku ruhande rw'urusigaye cyane, kandi kubera impamvu numvaga ko n'ubundi natwe tugiye kugira ibintu by'igitugu muri organization, harimo icyo kintu cy'uko twatangiye kuvuga ngo tuvuge abantu nk'aba Musonera nako nk'aba Manuel Gubana, tuvuge ba Micombero, tuvuge ba Ben Rutabana. Abo ntabwo babaga mu nama zo nabagamo icyo gihe, nabaga mu nama z'abashinze ihuriro nizo twakoraga, twanazisiba inyuma ndetse ku busabe bwa Theogene yuko twagira abashinze ihuriro bakongera bakiri evaluating bakareba ibibazo dufite. Nibwo twatangiye kujya tuganira ku bintu bavuga ngo hari abantu bitwara nabi barimo bisa agatsiko k'Abatutsi. Abo bari Micombero, bari Nkubana, bari Rutabana, hari Jean Paul Arigewe, hari ndetse n'abantu bamwe abo ngabo bavuga ko ari abantu ko abo Rudasingwa yise ko ari abaroyaliste bakayumva. Ariko ibyo izo ntambara rero tuzibamo jyewe muri abo bantu, ni jyewe jyenyine wari urimo mu bashinze ihuriro. Noneho bavuga ko hari ibibazo bihari bagomba ndetse Rudasingwa atuma kuri abwira Kayumba ngo abadutumeho ngo azababwire baceceke cyangwa se bamwubahe. Ibyo rero jyewe ndetse turatongana mu nama, kuko navuga ko ndahibereye mu nama mvuga ko igera agasuzuguro. Ibyo byabaye muri iyo nama y'abashinze ihuriro, nibwo habaye ibibazo bikomeye cyane muri icyo gihe. Ariko mbere ntibakubeshye ngo hari ibintu byo kuvuga ngo twari dufite za disagreements zikomeye, n'izari zihari zari ibintu bakora mu tunyenjenda, niho kuvuga ngo hari ibyo tumvikana n'umuntu, ariko ntabwo byari ibintu byazaga mu manama ngo bibe ari ibintu bigaragara ko ari ikibazo. Aho byatangiye kugaragara ko ari ikibazo, nibwo Rudasingwa yahise ahindura nyine avuga ati reka twongere twisuzume nk'abashinze ihuriro, niho havuyemo gutandukana. Ni muri iyo yo tubashinze ihuriro, nibyo koko ibyo Musonera bavuga na Ngarambe habayeho gushyamirana, bigaragara ko ari impande ebyiri
bashamiranye ibyo rero biza kuvamo Rudasingwa avuye mu na groupe yarakuriye ariyo yamusonera na ngarambe namwe murasigaye muri izo nama z'abashinzwe ihuriro bari barafashe position claire banavuga rwose yuko ikibazo ari Kayumba noneho ariko nabwo hakaba hari ibindi bintu twagombaga natwe gushingiraho turi twevariwa buri kintu uko kije noneho nyuma yo tuza gushwana turatandukana ariko mu byukuri ni ibintu byabaye mu gihe gitoya ndetse tuhita tunatandukana ntabwo ari ibintu byabaye ariko sinabibarengagiriza ko na mbere natwe twese icyari kituraje ishinga twariho tuvuga ngo twiyubaka kugira ngo hari muri ya rumoni noneho turavuga tuti oke abantu batangira gutekereza ihuriro rimaze kubukombe rimaze kuba noneho kwigaragaza Kagame araritinya abantu nyine batangira kwibuka mumaze gucengera FDA inkingi mwayigize igikoresho biragenda neza mwari mukeneranye mwese bari babakeneye mwaracengeranye kuko mwari mubakeneye kugira ngo mugere aho mugeze nabo kandi kubera yuko bari bafite amateka mabi bavuga bati ni babantu bafatanyije na Habyarimana n'iki byose nabagendaga ku magi mwari mukeneranye mwaracengeranye ahunga ukoze neza koko ni politike urabona semana ntituziranye ariko ari giye dushobora kugira ibyo duhuriraho yubaka societe nyarwanda ariko waba mu rugi wawe ukaba semana nagiye kaba Jean Paul gye niko shaka cyo politike y'u Rwanda tuyikora wowe ukaga muri wowe uko wawe nagiye kaba ariko niba dufite umushinga duhuriyeho ndushyira imbere uwo mushinga turebe ikiduhuje turebe societe ntabwo uzubaka societe nyarwanda wenyine kandi ntabwo abantu bose uzabashyira mu kwaha ni byiza ko twese tugira tuvuga two turibo ariko twagira muri societe cyangwa muri intere comme zose icyo gero niho ikibazo kibiye gihe utangiye noneho kuzana ubwa ya kamere yawe ugashaka kuyempoza muri societe nyarwanda icyo gihe niho rero ubona ariho twebwe duhaguruka tukabyamagana Jonathan yo mugenzi wacu Jean Paul turashimye twashinganye ihuriro nyarwanda RNC avuze ibintu uko byari bihe ko RNC yari imeze neza kugeza igihe nyine haziyemo ibiriya bintu tuza kugaruka mu kanya biriya bintu bavuze ngo bagiye gukora ibintu bita ngo by'urugamba rutateguwe rutumvikanyweho ijambo ni ryawe Jonathan dore ko ibyo bintu wanabikurikiraga hafi urakoze muvandimwe Joseph ntabwo ndi buvugeho byinshi kuko Jean Paul ibintu asobanuye ni ibintu bikomeye kandi ni ibintu yagize mu ruhare mu byukuri ari kuri kote ya Kayumba kandi urumva nyine nkuko twagiye tubisobanura abo bose nkuko bavuze abo basore b'abasirikare b'abatutsi bari baramaze Kayumba yari yaramaze kububaka mu icyo kintu kandi anabumvisha ko badakwiye kureka ngo bahe abahutu urwaho bazafate imyanya ikomeye imbere yabo bakwiye guhaguruka bakubaka icyo gisirikare cyane ko babonaga n'abahutu bafite intege nkeya ndavuga abari muri RNC bari babateruzi b'ibibindi ko bashobora kubakoresha bakaba bashyira muri icyo kintu cy'intambara ikindi wibuke ko nabo nabari abateruzi b'ibibindi dukunze kuvuga ko bahetse Kayumba bari bafatanije na FDU bashaka ngo kujyana RNC muri FDLR ngo bagafatanya ngo ibintu by'igisirikare uzi ibyo twapfuye nyine tubabwira ko ibyo bintu bashaka kubaka bidashoboka igihe cyabyo kitaragera kandi ibyo bintu by'igisirikare utabyubakiye kuri politiki ngo byubakwe n'abanyapolitiki udashobora kubyubakira ku muntu turabirwanya turabyanga ari naho haje nyine gutandukana nkuko Jean Paul mu byukuri abisobanuye ariko noneho ikintu kibabaje nuko ndibuka muri 2015 mu mpera hari
Chondo yagiye muri South Africa agiye kureba Kayumba ngo ashaka kumubaza ibyo bintu arimo yuba kuko bimeze mbega kugira ngo bafatanye muha makuru y'ibyo bintu barimo bategura icyo gihe twari tukinari kumwe tutari twatana agirana n'ibibazo na Kayumba Kayumba muramubwira ati nge si ndi umukozi wawe uguha raporo y'ibyo nkora ntuzongere kuza hano uzanwe no kumbaza raporo y'ibyo nkora Chonda vayo nta anijujuta nta n'umundi muyoboke wa RNC banahuye nta n'undi muntu arahambira asubira muri Amerika ageze muri Amerika navuganye nawe aboroga nyina avuga ko Kayumba ari umuntu umeze nk'ufite uburwayi bwo mu mutwe ko mbega ibyo bibwiraga gufatanya bidashoboka ibyo yubaka ashaka kubigira ubwiru mubwira ko nihatagira ababimufasha atazabishobora nyumaza no gutumiza Dr. Theogene wari n'umuhuzabikorwa barahura nawe barabiganira amubwira ko rwose umugabo yarwaye mu mutwe afite ikibazo igitangaje rero ni uburyo ahubwo noneho yaje kwifatanya na Kayumba no kumufasha gusenya kandi ibyo bintu wibuke ko nange nagiranye ikiganiro nabo wendu nabishoboye waza gushyiramo bimwe mu byo twaganiriye kuko nabyo urabifite mbasobanurira neza iyo mikorere ya Kayumba ko ari imikorere ya FPR-DMI arimo yubaka mu ihuriro kandi ashaka kuricamo kabiri ko niba bimushyigikiramo azarisenya rero mu by'ukuri ibyo abantu baba bakwiye kumva ubu ngubu ni ukureba uburyo Kayumba na Chondo babashije gufatanya nabo bateruza ibindi bagenzi be aribo nayigize iki Jerome na Dr. Hakizimana Emmanuel na uriya wavuyemo ni Minani Koroneli Minani Koroneli n'abandi bagiye babafasha ubanza yaragize isoni afite ya sentiment revolutionnaire yaragize isoni akiruka cyane cyane muri afiri butabana ariko nawe nubwo wende nuko yacecetse ariko nabwo yaba umugabo yarabashije kwiyarura muri uriya muriro waka akawuhunga gusa nuko yacecetse ikindi nuko nanone uvuze utyo unyibutsa ko Hakizimana yaburiwe irengero Hakizimana Emmanuel nibyo rero nakomerezaho abantu bakwiye kubona mu isomo tunagaruke kuri iyi ngingo nyamukuru yaba bateruzi ibindi na shebuja abahetse ngo mu mushinga nyarwanda wo kubaka ngo inzego z'umutekano nanone nabisubiremo ntabwo wese wakubaka inzego z'umutekano z'igihugu warananiwe kubaka iz'umutekano z'urugo rwawe urusenya buri munsi urusenya ukubita umugore ukubita abantu ukubita abaturanyi bakaguhunga ukavuga ngo uzubaka inzego z'umutekano w'igihugu gute Kayumba afite amaraso yamenye ariko twaya tumukire wa mugani wa Burundi ko yisenyira ko nk'imene yari ihenduruye mu by'ukuri yabaye nk'aka gakoko kuriye igiti kakibagirwa kosa bwako bugaragara reka twihute gatoya wavuze abagiye muri uziko ibyo bintu Theogene yagiye abivuga noneho umuntu Kayumba yoherezaga ariyo muteruzi w'ibindi Chondo uribuka kuri za BBC tugitandukana aza kubeshya kujya dutandukanije ibivugurujwe na Jean Paul Turishimye nkuko tumaze kubyumva uziko nyine Gervaise Chondo nyine yishyiraga imbere nk'akaguru karwaye igisebe rwose akaza kwikira imbere akaza gusobanura icyo dupfuye icyo Theogene Rudasingwa na Kayumba Nyamwasa bapfuye ntacyo azi aje kubeshya gusa no kwigaragaza no guhakwa mu by'ukuri guhakirizwa wavuze abagiye muri Afrika uzi ko Theogene Rudasingwa yavuga ko nyine muri Afrika y'Epfo hari harabaye imaka ibyo uwo Chondo Gervaise yahakanye kandi abeshya
nkuko maze kunabivuga ariko sinabwo rimwe gusa yagiye mu kuri imwe hakuye imbwa yirukaza atakaza buroga ariko icyo wibagiwe wenda kuvuga nuko na nuriya muteruzi w'ibindi Jerome na yigize kinawe yagiyeyo bagiye kuvugana ibyo bintu twapfuye ibyo bya plan B urabyibukaza kubitubwira mu birya gahitira mu bijya akaza kubitubwira ku buryo nyine tutari busubiremo nagira ngo Jonathan twihute ku masaha yaducika none twumve uko Théogène Rudasingwa nk'uko nyine mugenzi wacu wari uhari wari muri iyo nama yariho Jean Paul Turayishimye twashinganye ihuriro nyarwanda RNC nk'uko abivuga avuga nyine ibyo twapfuye reka twumve none Théogène Rudasingwa ariho bivuga muri iyo nama nyine na Jean Paul Turayishimye yari arimo yanavuze yanafashirimo Kayumba nyine akanatongana na Théogène cyangwa natwe twese reka tubyumve nyine nk'uko yabivuze nyine cyakora yabivuze ibintu uko byari biri ukuntu nyine mu gihe gito ibintu byabaye bibi cyane cyane habaye icyo yise twist reka twumve Jonathan reka tusubiremo muri aya mateka ureke ayo babeshye kwitahuka kuwa gatandatu ku itariki ya gatanu reka rero twumva amateka nyayo nk'uko uyazi mu by'ukuri kandi akaba yaranemeye kuyavuga uko ari we Jean Paul Turayishimye yavuze reka twumve noneho ibyo yanavuze twumve mu ijwi rya Théogène Rudasingwa rivuga ku itariki ya 23 z'ukwa kane 2016 uzi ko yavuze ati muri 2016 ni ibintu byakomeye ku meza ni nibyo koko ati duterana n'inama duterana n'amagambo nabyo arabyemere reka tubyumve rero haragenda hanazamuka ikintu cyo kuba militaristic icyo wenda ndagisubiraho muri conclusion yo kumva ko abantu bamwe ngo bagomba ku tugenda tugana ngo mu bihe by'intambara therefore yuko abo bantu ari bo bantu bagomba kuba no muri icyo bintu byo abantu bagenda bavuga n'icyo byose ni ikintu cyo kuba militaristic aho kugira ngo barebe akamaro ka politiki mu byo dukora byose no kubishyira imbere yuko n'ibyo bintu by'igisirikare bigomba kuyoborwa na politiki especially iyo babona aho izo militaristic tendencies zigejeje u Rwanda ari iza RPF ari za MLND aho zatugejeje hari n'izo zindi za leta zavuyeho ariko nicyo kintu urakibona mu bantu nyine ikintu kiri militaristic uko byumva ku maradiyo kumva abo baserje n'abandi bose bashyushye cyane icyo kintu kiri militaristic na unit tendency iyo ndimo kubona muri organization so iyo toxic atmosphere urundi rugero rwa gatatu rwo nabaha rujyanye n'iyi period yo turimo umuntu atakimenya what is going on muri organization haciye igihe narabwiwe n'umuntu wo mu mahoro ampamagaye yambwiye atari ko ibintu byo kumobilizingira bya mobilization iyo dukora iciye muri iraditahuka turabizi inise n'ibiki ati ibintu by'uko abantu twakunda abantu baba baca amarenga yuko dukwiriye kuba tumobilizingira intambara ariko duciye muri iraditahuka ndamubwiye ntabwo mbizi ndama 100% sure yuko namubwije ukuri ko ibyo bintu ntakimbiziho ntawigeze abimbwira ngira ngo umuntu wigeze kumbwira as a by the way in passing much later ni Providence wigeze kumbwira ati twa burya Boston twakoze inama ati n'amahoro ati kure buryo twa mobilizinga ibintu bya resources now that's good ariko biro yo iraho ngaho buri kintu cyose nyine ubwo dutegereje tuzajya dutegereza amabwiriza yo executive committee itubwira ku bindi bagewe nka coordinator
hari campaign iri nuza narumva neza cyane cyane yavutse yari maze igihe ibindagira ngo bibabwire ntabwo ari amazi imwe ni mushaka yuko na nizo za evidence abantu bazazitanga mu nama zatangwa. I doubt ko muri mwe ahangaha hari umuntu waba utazi yuko Mikrombero Ndarutabana bamaze hafi iki gihe cyose hafi imyaka ibiri bari muri campaign kuri Rudasingwa. I doubt mwese uko mwicaye ahangaha ari na colleagues banjye bo twicanye ahangaha. I doubt yuko bose nta urumva utarumva iyo ntuza iyo negativity y'abantu bagenda bavuga umuntu day in day out icyumweru ukwezi umwaka ugashira. Ako specifically kuri ibintu byo by'iburuseri I was surprised ndagira ngo azanabitekerezeho ubwo nagira igihe cyo kuvuga. I was surprised yuko Jean Paul yagiye agatse yo kugenda ngo ajye kubwira umukuru wanjye Gahima yuko impamvu nashyizeho Cikuru ntabwo ari no kuvuga ngo ni Cikuru yashyizweho na biro ariko ni Rudasingwa wamushyizeho yuko Cikuru yanogiye amadolari igihumbi. Ko jyewe Rudasingwa nashyizeho Cikuru kuko yanogiye amadolari igihumbi. I would like to know greedy spirit y'umuntu a colleague a founding member wantekereza ko ndi just nothing nonsense ko ndi nonsense umuntu ugurwa amadolari igihumbi umuntu wavuye kwa Kagame nivanye yuko nagurwa amadolari igihumbi. I think if change ibyo byaba bijyanye n'amatora yo mu Bubiligi byabitajyanye na n'ikibazo jyewe Rudasingwa naba mfite gusa kiri specific what is it we know between me and him. Ntabwo bishaka intermediary. Now having said that hari ikintu kimwe nagira ngo sabe Kayumba kandi ntabwo ari gishya kuri we because maze kukiroyizinga nawe inshuro nyinshi nakiroyizinze Patrick akiriho nakiroyizinze nawe na Gahima byumva and Gahima is my witness. Icyo kijyanye n'aba bantu b'abasirikare bahose muri RPF Mikrombero Rutabana Jean Paul Robert undi wa niba Jonend nakimbura abo basirikare nakimkrudinze ayo musonera yo kumusonera kuko ndaba zagira ibyo avuga azivugira ibye nankubana abo bantu and by the way even Dick is umusirikare ariko Dick royalties is everyone knows them royalties is ziri kuri Kayumba more than anything else. I don't buy the idea Kayumba after ibyo nakubwiye many times igisubizo cyuma kiri standard cyo kuvuga ngo abantu se wabagenza ute ndababwira ariko abantu niko baba bameze ntabwo Kayumba am old enough nawe urabona turi abagabo basheshe akanguhe ntabwo ari jyewe nkumva Jerome nkumva Gervais nkumva Gahima
nkumva undi muntu bagenda on the landscape bagusebya as a swear to God nababwira ngo Jerome stop that nonsense, Jad stop that nonsense, kuko ntabwo yubaka ahubwo irasenya. Ntabwo ushobora kumvumvisinga ngo nanewe ku prevailing over aba bantu, just to stop being disruptive muri organization, because the disruption here needs to be partly sibobo nyine all of us. By the way, navuze ibintu byinshi ne kutanga impression yuko abantu bamwe ari bo babi, abandi ari bo beza. All of us, twese dufite weaknesses, mfite weaknesses ubwanjye, abantu bajya bampa noza feedback, feedback yuko ntajya nkomunikana abantu on a person to person basis. Especially mfite ibibazo nk'ibi ngibi, I stonewall, ariko ni nayo mpamvu organization nk'ingibi ifite abantu benshi no gupanga leadership, nayo mpamvu tumeze dutyo. Kuko iyo nzi niko ibintu ibyo ntabishobora, nzi ko mfite jeve ngira ngo bujya kwira yavuganye n'abantu benshi, Kayumba kwira bavuganye n'abantu benshi, Jerome nuko ni umuntu uzi kunetworkinga, azi gukora ibintu nk'ibyo ngibyo. So aho mfite weakness, you cover me, muracovering. Aho udafite weakness, turamucovering. Ko twese nta udafite weakness, ariko each one of us afite strengths z'abandi actually badafite at all. Yes, nzi ko hari varying rating for this organization abandi bantu badafite. So icyo ngicyo Kayumba nagira ngo ngusave aba bantu birirwa basa nk'abawongoza rebellion muri organization, ubabwire ngo actually we are on the verge of collapsing under the intoxication they are very much involved in. Icyo ni ikintu rwose, iyo nuko ntagize ibipapuro bwarampagurukije kera nkongera nkaza nkabigusubiriramo, ariko maze kubikubwira inshuro nyinshi, and I honestly think you could be capable kuba wabwira abo bantu ngo simply stop this nonsense. Yes, ibintu byo kuza kwisihinga ngo amategeko ngo ibice byose, ariko se kuba muduhari kuki tutabyivugira. Yes, uzabivugira Jean Paul, ariko you're going to have your time. Uratuma umuntu mu nama ku bantu muri kumwe murama ngenagasuzugura ubwabyo. Yes, uzagira igihe cyo kubivuga kuko nagusuzuguye. So nicyo ngicyo nagira ngo nkwisabire Kayumba, and I think you are capable of helping us and helping the organization. Iyo ni evidence ibyo ndimo kuvuga. So nagira ngo rero jewe mbabwire yuko I'm still very much committed kuri struggle nzayigumamo, ku bintu bijyanye however na n'ibintu bishobora kuba bipushinga for ibintu biri military, ibintu by'intambara, nagira ngo genda uvuge mbivugira ahangaha ntazaba second guest, unless ari ibintu tuganiriyeho muri organization biri absolutely under political control, byo twaganiriyeho na colleagues muri coalition, ari ibintu bishingiye kuri ideology yo twumvikanyeho dufite commitment, jewe I will not support it, and I will not be party to it. Nuko rero jewe nagira ngo mbabwire nicyo naryo jambo nagira ngo mbagezeho ku bijyanye n'ikintu kiri very much on the horizon, kuko nababwiye ngo you may decide yuko muri bushake if you prefer ko
ubona ko nta kibazo dufite mugakomeza muri iyo ntoza. I want to continue to be your leader for a long time. Nagira ngo mbasebe ku kintu cya Buruseli bire ko bitumvikana ukuntu twaba tumaze iki gihe cyose tuvuga ngo amatora ya Buruseli ngo biri complicated ngo bigeze bite abantu 80 ushobora kugenda ngo ubwire uti by show of hands mwemeye gushyiraho umuyobozi either muzabyemere mu bikore mu nama ngaruka kwezi y'ubuta because I won't serve beyond then. Jonathan, ibyo yoteje navuze na mugenzi wacu Jean Paul turashimye twashinganye ihuriro twakoranye mu manamba yose uko yanganaga kuko benshi banavuga ihuriro hari amanama menshi batazi hari ibintu byinshi batanazi urumva ko byose bihuye mu yandi magambo ibyo twapfuye bigihagaragara tumaze imyaka tubivuga bamwe bavuga bati wenda twongeye dushimire Semana mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya gatatu wabaje atese ati biriya bangarambe na bamusonera na ba Theogene bavuga nibyo undi ati nibyo akabivuga ukwe ariko urumva ko nshyizeho nyine iyo audio ziriya za audio zo ku itariki ya 23 z'ukwa kane 2016 wa mwaka nyine yavuze za porto yashimye noneho ugasaba nyine ibyavuze niko bino bintu byanagenze. Jonathan, wafata ijambo rigufi ya nyine ukagira ikivugano n'ungashyiraho nawe ibyo wavuze mu kwezi kwakurikiyeho muri iyo mezi ya crise nyine Jean Paul turashimye yavuze ijambo ryawe Jonathan. Reka nanone ngushimire kandi nshimire na Dr. Theogene na Jean Paul wabanje kuvuga uko ibi byose urabona hashize imyaka ine ibi bibazo byose bibaye twaragiye tubivuga wumvise ko na Jean Paul yemera ko byatangiye muri 2015 hariho umwuka mubi nibyo koko nibwo watangiye nibwo izo kampanye Dr. Theogene amaze kuvuga zakorwaga na Barutabana na Micombero na Nkubana ndetse na ba Robert mu byukuri bafatanije na Dick. Yes, Dick ni Ali Abdul Karim kubatabizi agira amazina ngora kwagira amazina menshi ubundi amazina ye y'ababyeyi ni Dick Nyarwaya ayo yandi rero n'ay'ubwoba bwo kugenda yihishahisha bajye bambabarira. So ibyo rero mu by'ukuri kuba twarabivugaga icyo gihe hariho abantu bibwira ngo tubivuga ngo kubera ko ngo twatandukanye no twatandukanijwe nuko Kayumba yangije umurongo ihuriro ryari ryariyeme abifashijwemo n'abamuhetse ku bitugu ari mu bateruzi bibindi ba Condo na Hakizimana na nayigize iki na bagenzi babo bandi bakamufasha gusenya. Twebwe dutandukana twebwe twa igitekerezo twubakishije RNC twarakijyanye tunagikomerezaho nibyo twari twarasezeranye tukomeza kubyigisha kandi ibyo ngibyo twagiye tubivuga inshuro nyinshi kugira ngo abadukurikira n'uyu munsi wa none bajye bumva ko opposition ntabwo ari umuntu cyangwa abantu. Opposition ni ibitekerezo binyuranye n'ibyo wowe uyopozaho ababyumva bakaba aribo bahitamo bakavuga bati ibi bintu nibyo. Niba rero turwanya FPR DMI Kagame na gatiko ke cyane gafite nawe abateruzi b'ibindi bamuhetse banamufasha kwigisha kwa abahutu bose ari abajenosideri n'utaravuka azavuka ari we kandi ko bakwiye kupfukamira abatutsi bagahora babasaba imbabazi ibyo abo bateruzi b'ibindi bo kwa Kagame bakabyigisha ndetse bakirirwa baririmba nyine ndi umunyarwanda
nibyo bintu byose FPL yubatse bya systeme yo kushyira abahutu mu bucakara nyine nka kaba genocide ibyo ntibibatera ubwoba bagahora babikoresha ari nabyo n'abateruzi ibindi bahese yumba na FPL na RNC DMA na FPL DMA muri opposition bakagira akagira nawe abo bateruzi ibindi bamuhetse bagenda bigisha urwo rwango uretse ko mu byukuri harimo itandukaniro rikomeye nubwo bo kwa Kagame babyigisha batyo bakabihemberwa ariko ni ibintu bizabageraho ikazi komeye n'imiryango yabo abari muri opposition rero bo banakorera amafaranga yabo n'abana babo bakabaha kayumba akabarya bose akarya amafaranga akarya n'abana babo ukibaza bo bahetse iyo kabutindi bashaka iki ukibaza hari ibintu byinshi dukwiye kwibaza muri ibi bintu abantu batwumva bakwiye guhitamo ese opposition ikwiye gukora nk'uko uwo wiyopoza akora ibyo bibazo bakabyibaza ese opposition ikwiye gushyigikira abantu babicanyi bakoze ubwicanyi ndengakamere nka Kayumba Nyamwasa bakibaza ibyo bibazo uyu munsi wa none ese Kagame akorewe kudeta wenda na Kabarebe Kagame agahunga kaza bamushyira muri opposition ngo ajye kurwanya Kabarebe bamuhanaguraho icyaha cy'ubwicanyi ubwo ntibakongera kuvuga ko ari umwicanyi hari ibibazo byinshi umuntu abakwiye kwibaza ariko muri rusange abantu badukurikira nibo duba dushaka ko bakwiye kumva ibi bakahitamo inzira yabafasha kurwanya FPL DMA Kagame bakarwanya na FPL DMA na CDL na MRND byubatse muri opposition bishobora gutuma abarwanya kariya gatsiko ka Kigali bose bafite ukuri no kugaragaza ibitagenda bacibwa intege n'utwo dutsiko tw'abantu bateye batyo baba bahetse ibyaha bifuza ko bafata ubutegetsi bakagira iminite zatuma badakurikiranwaho ibyaha byabo so muri make nicyo na kongeraho kuko biracyakomeza urakoze cyane rwose nshuti za radishakwe mu duteze amatwi ni ikiganiro umuco kumena maraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi igice cya gatanu aho twatangiye mu gice cya kabiri dukomeza ku kiganiro cy'ubushize tariki ya 9 z'ukwa 12/2022 aho twanyomuzaga umunyama Kayumba Nyamwasa n'umuteruzi Chondo Gervasi ku mushinga ngo ihuriro nyarwanda RNC rifitiye abanyarwanda mu rwego rw'umutekano w'abantu n'ibintu icyo ni ikiganiro bavuze batanze kwitahuka ku itariki ya 5 z'ukwa 12/2022 tukaba rero twaragihinyuje mu kiganiro gishize cyo ku itariki ya 9 tukaba dukomeje kugihinyuza kandi amateka ya RNC akaba gihinyuza nk'uko twayumvise mu ijwi rya Jean Paul Turayishimye mu kiganiro yatanze ku itariki ya 3 z'ukwa 3 muri uno mwaka turimo 2022 nk'uko kandi twasubiyemo tukabyumva mu mvugo ya Dr. Théogène Rudasingwa ku itariki ya 20 z'ukwa 23 z'ukwa 4 2016 uriya mwaka nyine twagiranye mu ingorane ya harmoni Jean Paul Turayishimye yavugaga igasenyuka igapfa ikangirika bityo tugatandukana tukabivuga kandi uko ibintu byari biri nubwo abantu bateruze nka bacondo bagiye baza ku maradiyo hirya no hino kubeshya ariko ubu ngubu nyine ni nka bya bindi by'uko ikinyuma amaherezo nyine gitakaza intebe kidahabwa intebe kabiri Jonathan rero nawe nk'uko Théogène yavuze ati nawe uzivugira mwese mwari n'abasirikare bo muri FPL ibyo byose ni byabaga nyine turiho tuvuga ibya gisirikare ariko mwarabaye n'abasirikare mwembi abadokite Théogène Rudasingwa nawe ariko rero nyine mwavugaga ibyo muzi mwabwira muti ni muhave ubusazi kandi ubwo busazi bwaje kubugaragara iriya FPL Mudasiru yarabigaragaje FPL Rutabana yarabigaragaje reka rero nawe tukumve Jonathan ku itariki ya 21/5 z'ukwa 5/2016 aho abatiruzi b'ibindi bari muri biro baje nyine ngo bagiye kutubaza twese
buri wese ntaho batanyuze ikigiye bari bakugezeho ku itariki ya 21 z'ukwa gatanu 2016 bihaye umukuru mu by'ukuri wo kujya kunekera Kayumba. Abateruzi b'ibindi bavuge amazina yari nayigize iki Jerome ngo waruyoboye nyine abandi bateruzi b'ibindi hari Chondo Gervasi, hari Emmanuel Hakizimana, hari na Corneille Minani. Reka rero twumve icyo wabwiye kuri tariki ya 21 z'ukwa gatanu 2016 kuri iyo crise yari yagaragaye nyine yari yafashe intera ikomeye cyane muri ya joro rya 23 z'ukwa kane 2016 nk'uko twabyumvise mu magambo ya Teje Rudasingwa. Tuzanagaruka kuko hari imwe ibindi ntashyizeho muri ibyo bintu rero wavuze nakunze kwibukije iyi experience twebwe turusha yo muri FPR wabonye uko abantu ahangaha byatangiye kambiha. Reka mbihagarike gatoya aha ni Chondo wari uruho gushimagiza Jonathan yari aho gushimagiza rwose avuga ati inzego z'umutekano kwirinda kubaka igitugu nk'icya FPR ati rwose ko yemeye n'uruhare rwe na Kayumba Nyamwasa mu bibazo by'amatora mu biki naho arabyemeye umuteruzi Chondo ibyo ahakana nyine yageze mu ruhame ariko ahangaha nyine twari mwari batanu abo bateruzi bane bari muri biro nawe muri kumwe bityo rero baraje nyine barakumvise nabo baravuze reka rero twumve ahari wagushimagiza muri ibyo bintu rero wavuze nakunze kwibukije iyi experience twebwe turusha yo muri FPR wabonye uko abantu bakorana uko intambara igenda uko igitugu kigenda cyubakwa uko abantu bapfa uko bagira bate iyo ni intuzo turusha rwose ukabona guti ibintu nk'ibi ngibi ntibikabeho tunabihuriraho rwose hari igihe tukiri muri iriya nama ngirango Jerome wayivuze avuga ati ibibazo kugira ngo tubire rukusanye bigende tupile up ukabigira umurundo ukavuga ngo bizanire rimwe ukabirwa aho bisobanye kandi byinshi biba bifitanye isano cyangwa se kamwe kakaba nk'imbarutso kazanira kazura ibyo bibazo byose umuntu yazinzikiranyije abantu batabashe kuganiraho neza ku gihe tukareba rero duti encore une fois yego ikibazo kiragaragara harimo ibintu byinshi by'abantu ariko niba dushaka kuramira ihuriro ntabwo ntekereza ko ari ukuvuga tuti kanaka abantu bazamwirukane kanaka bazamuca amande bazamuca urwagwa kanaka bazamususpende amezi ane ibihano byose bishobora kuba byaho umuntu yakwimashina icyo dushaka ni ukureba impamvu nyamukuru itera ibyo bintu noneho akaba arizo tugenda twadresinga ufite nk'icyo kibazo reka mfate urugero nk'icyo kibazo waganiriye n'uriya mugabo wagiyeyo agira ngo yajya kugishije inama ukayimuha inama bajya bavuga ngo inama n'inama nyine murashaka kuyifata cyangwa ntayifate ariko ku bantu bica ahangaha na ku abantu bari muri iyi nama ntawavuga ko kiriya kibazo kidafite ishingiro ni preoccupation zikomeye z'ikibazo twaganiraho tukazagishakira igisubizo cyaba ikihe gukurikira iriya nama yawe cyangwa se kuvuga ati tuyignoring tuyihorere dukora ibindi uko ibintu byari bisanzwe ibyo ni ibintu abantu batekerezaho kandi ntatambamiye n'ikintu abantu bakwemeranyaho iriya position ufite nanjye ndi mu bantu bayishyigikira sinzi niba bayirwanya hano cyane cyane kuvuga uti icyo gisirikare kiyoborwe na politiki aho kugira ngo ari cyo kiyobora politiki no kuba abantu babisangira n'abandi numva ni ikintu gikomeye cyane no kukreya icyo cyizere kuko ibintu nk'ibi ngibi abantu barabihwihwisa ukagira ngo wowe warabyihoreye kandi ngo abandi ntibazabimenya kandi bose ibyo bita secret de polichinelle
an open secret nicyo ni ikintu umuntu yavanamo muri ibi bintu twa turimo tuganira cyazasaba uko abantu ba avuga ati niba dukemura ibibazo dore ibibazo bihari bituma n'abantu bana kwirevolta batabatega amatwi no kuba babahanuye hanyuma ntimo bitege amatwi donc piling up nicyo kibazo cy'iyo plan mwavugaga hari ikintu dufite gikomeye cya communication mu nzira zo mu muri aspect zayo zose kuvugana mu cyubahiro abantu bo bahanye mu nyandiko muri ureba body language ureba amagambo tone n'amagambo ukoresheje bitewe na n'ibyo urimo kuvuga ibyo byose ni ibintu dukeneye muri communication kugira ngo abantu bagire ikiganiro cyiza nk'icyo kintu ni ngombwa ko abantu babivuga bagira babiganiraho bakavuga ati niba dushaka kuvugama kugira ngo ihuriro rizagende neza dore icyo kintu dukwiriye kugisubanya wabuze nyine muri ayo mateka nk'izo za ntoza za komunika ikibazo nanone birashingira aho ngaho abantu iyo mutakivugana mwatangiye bari abagenzi banyu amajoro waraye na ba Rutabana mwirukanka aho mujagajaga buriya Burayi mujya hirya no hino mukora ubukangurambaga na ba Gahima n'abandi ariko iyo umuntu yumvise ko kugeza amagingo yo mutabasha kuvugana abantu badacana uwaka wumva biteye agahinda kubera ikiri kubera ko nyine iyo communication itangiye kuba mbi igira aho ngaho none ikanahagarara burundu ibyo rero ntabwo bifasha ihuriro ntabwo bifasha kugira ngo ibiganiro nk'ibyibi abashe kuba mwaraganiriye muri kumwe nk'abantu baba bavandimwe nk'abantu baziranye byagombye kuba byarazamutse bikabishya no byose hari ibindi wenda uvuga uti mu ntuza nk'abira byo mu matora yo mu Bubiligi nibyo ikibazo cyaravutse tukigiramo uruhare imwe n'inararibonye ariko biza gufata indi sura biza gufata indi sura kuko ni ibintu twari twaganiriyeho dushobora kuba twaribeshye ariko niba birona n'inararibonye barabivuze ntabwo wagira ngo basenye ihuriro ntibyabujije abandi kugira ngo bazamuke bavuge yuko wenda icyemezo twafashe ari kibi ko abantu bagombye kukigaruka nibyo wa mugani mujya muvuga rimwe niba murashaka deba yo muri demokarasi ni icyo ngicyo tujya tuvuga ko inahenda Jonathan reka uwo ni Icondo Gervais nyine mu buryarya bwinshi ariho avuga ibyo atemera avuga ko umwuka mubabaje kandi yari mu bawutera rwose yiteguye nyine kuba rusarira mu nduru reka nkomeze numva dukomeze Jonathan twumva uko wowe waje no kuvuga ukuntu wakumva inzego nkuko na Théogène yari yavuze ukuntu inzego z'igisirikare nyine biriya bintu bariho babeshyana ejo bundi ngo bafite umushinga ukuntu avugaga ko uko igisirikare kigomba kubakwa hagamijwe kurinda hatagamijwe kurinda bicanyi bashaka kwihisha ibihano kandi akagira ati nibyo bitirira nitwe twabikoze warabivuze nyine warabivuze Jonathan igisirikare nta utacyubaka uwashaka Museveni yatangiye igisirikare ari 27 umuntu nanya ashobora kugitangira kandi nkabona batayo natangirana nayo ntabwo gutangira igisirikare upfa kuba ufite abo mwumvikana ufite impamvu utangira icyo gisirikare ntabwo ari ukuvuga ngo urafata ufate ngo mfate kanaka ngo kuko ngo twavanye aha ngaha cyangwa uyu nguyu twavanye aha cyangwa uyu nguyu tuziranye gutya ubusu uwamubaza abasirikare bose bakuru ari abapfuye ari n'abapfuye mu Rwanda n'uyu munsi wa none we yasubiza iki hari icyo se ko nta na kimwe bari batangaza se byibuze ngo umuntu aze no kurira byavuga ibintu byose byabaye uretse ku bungu umuntu washaka ko yabishyira kuri liste byose akabaya n'igihe n'isaha
abantu bagiye bicwa kandi bica bene wa mwabagabo mwe muri abagabo bakuru twese hano nta numwe uri munsi y'imyaka 50 turi hejuru yayo ubusa umuntu asigaje imyaka ingahe kugira ngo noneho ujye kwirebaho unanijwe kureba byibuze nk'imyaka nsigaje reka ndengerwe abana nabyaye n'abuzukuru bazaze basanga igihugu cy'amahoro niba abantu bashaka kurengera ibyaha byabo ntabwo bishoboka ntabwo bashobora gukoresha organizasiyo ngo umuntu ararengera ibintu never yewe tugomba kubyamagana ibyo mbibabwire rwose mbibabwire kandi mbisubiremo nta na rimwe nzatezuka ku byo nemera nta na rimwe nzakurikira umuntu ngo jyewe ngo kubera ubwoba cyangwa kubira iki biriya bintu mwumva mwe bwana Hakizimana na Cundo mwari muri mu nama ya kongere y'urubyiruko mwabonye sekirite yari haruko yari iteye ndagira ngo mbabwire uburyo iri uriya mutwe wa sekirite uri hariya mu bubirigi ni umutwe w'abana b'abasore mfite n'abakobwa bagera kuri 50 kubatse ndanaba training kubera iki kubera ko hariya mu bubirigi niho ari nko muri centre y'impunzi muzabaze Kayumba ubwe nta gikorwa na kimwe atazi ibyajyanye Robert aho ngaho ibyabeshya ngo ni amajwi yakwe South Africa ni amajwi twafashe dufata Dan ategura uburyo azica Robert turabifata tubishyikiriza uriya mugabo wepfo nibyo Robert yajyanye nibyo byamuzanyaho nibyo ni ibintu tumaze igihe twubaka ni ibintu bihari dufite ama record menshi y'uburyo bagiye bapanga bashaka ibi byose ndabibabwira kubera iki mfite ama record menshi y'ibikorwa bya Kigali hariya dufite abantu benshi dukorana haba muri embassy yabo tubona information ku buryo bwose ariko jyewe nubwo umuntu yabanyanga gisishora kureka ngo babe bamugirira nabi kandi mfite kuba namu wenda namukiza ni nayo mpamvu nabwiye Kayumba kugira ngo amubwire kuko jyewe umubwira ntiyari bunabyemere ariko kubera ko warabizi ariko wareba umuntu uburyo ashobora guca inyuma agashaka kuvuga ngo twebwe rero tugira nk'ibikoresho amaze gukuramo gukamuramo uburyohe none bikatsa arashaka kujugunya ngo bari batire mu muhanda never nabaga ngo mumbabarire kuko mfite agahinda kenshi cyane ku kuba narataye igihe ndi muto muri RPF nkaba ngiye guta igihe mu ihuriro shaje natanze ubuzima bwanjye ndahirwa manywa nijoro umuryango wanjye urahirwa manywa nijoro barabamaze bamwe na bamwe babica umugenda kuberage none nibyo twibwiraga ngo byibuze abantu bapfe ariko abazarokoka bazarokoke byibuze noneho nta ntambara y'abahutu n'abatutsi ihari u Rwanda rufite amahoro adashingiye ku bwoko none turimo turabyubaka mwihuriro buhoro buhoro mubireba muceceka mutinya mutinya kuvuga ngo twamaganire hamwe ibi bintu none se amaherezo nayahe murakoze nagira ngo Dr. Emmanuel yari nagira ngo Dr. Emmanuel yari cyo ari buvuge mfite ubwo narembyihoreye kubera yuko kwari ugushimangira iby'abandi ngira ngo nagushimire cyane naho ubundi ibibazo washyize ku meza birakomeye cyane biraremereye hari ibyo dushobora ku hari n'ibizatazashobora kuguhita bikemurirwa muri iriya nama niyo twayijyamo bizagombera igihe kinini timing igize ndende ariko ikibazo nyamukuru nyine ni ukugira ngo
i crisis tuyivemo ibibazo bizakomeza ariko nibura dukomezanye ibyo dushobora guhandiringa zituma tuhandiringe ikintu numvise nakunze cyane we insista ho no kuvuga ngo intoze ibi bintu byo bisa naho ari intoze parallele yuko ibintu bigomba kuba transparent ko n'icyo kibazo nyine kigoye gikomeye cy'inzego z'umutekano nta bundi buryo dushobora kugihandiringa tutabitabaye transparent wanashyizeho umubare numva par experience na experience y'abarundi 50-50 numva ari ibintu watanatekerezeho koko ni byiza nk'abandi bose jore me yuko biba byarazamutse hakiri kare ariko badusobanuriye impamvu bitazamutse ubu ngubu nyine bikaba biremereye ariko baravuga ngo bomiyo tarike jame ndakeka yuko ubushake burahari kandi hari ubushake haba n'ubushobozi twa uri muri round yo kuganira ni wowe uyu munsi duherukiyeho kandi sinagira ngo nkumenyeshe byenda chairman yari no kwivuga cyangwa dushobora no kubikontestata munsi twahuye abantu bose burema icyo kimwe mu bintu byiza byavuye muri ibi biganiro abantu bose bafite ubushake bwo kugira ngo ibintu byacu bitikubita hasi nta muntu n'umwe twaganiriye ngo twumve yuko ubwo bushake budahari gusa ifo ke abantu babare arasubire wa mugani wa jebe niwe wavuga kuti ntitukagiye hariya ngo tumere nk'abagore bakira n'ababambikana ubusa ifo ke ibintu biba muri mu mudofason civilise donc urumva nta kintu de special nari mfite ibibazo byinshi wabiciyemo nta kintu de special numvaga dari media nakubaza ariko ni ndakeka yuko mu minsi iri imbere bamugani tumaze no gucyabibura ibyo abantu bose batubwiye forbosibe yuko twongera tukabonana tukavugana noneho tukareba concretement comment on revient mu ntuze mu nama yacu murakoze. Jonathan, mu gusoza rwose turasoza kwisahira tujyanye ntabwo ndi ugusabe gukomanta ibyo wavuze ubwawe birivugira kandi abo bafarizayi bose uko bangana mu kanyari Emmanuel Hakizimana nyine mu farizayi bwinshi bose bafarizayi bose ntiturubashe kubumva reka numve uko wanzuye ubabwira nanjye reka mbashimire kandi mbasabe mu by'ukuri mugira ubushishozi n'umutima ukomeye kandi muhumure kubera ko ibibazo twanyuzemo muri FPR turabizi muhumure ntabwo tuzigera tubyubaka atoro kuko ntacyo byamariye abanyarwanda n'uzabyubaka tuzabirwanya. Ikindi nagira ngo mbasabe mugerageze kwiga uburyo hakuba kwa reglement de l'ordre intérieur y'ihuriro na n'izi code of conduct nyine zadufasha mu buryo bizuzuzanya na stati ndetse n'iki kintu cyane cyo ubona cy'abantu bashishikajwe cyane n'amatora aho gushishikazwa no gukemura ibibazo mu kitondere mureke habanze hakemurwa ibibazo by'ihuriro risubire ku murongo noneho n'amatora azakorwe mu buryo abantu bahumeka umwuka wo kubana atari ukuvuga ngo barashaka amatora gusa. Icyo nacyo ni icyo nagira ngo mbibutse kuko ntabwo inzu yabishya ngo abantu basase baryame. Murakoze Jonathan, fata umunota umwe usoze kuko isaha irageze. Tuzakomeza wenda kuri ayo mateka abantu babeshye tuyagorora tugera no kuri radio itahuka nayo abantu babeshya ku kuntu yabayeho. Ijambo ni ryawe Jonathan, umunota umwe. Urakoze muvandimwe Joseph. Reka abavandimwe bazakurikira iki kiganiro
bazisobanurire icyo narangirizaho gusa no kubifuriza amahoro n'imigisha y'Imana no kuba mukuri kwazubaka abanyarwanda murakoze urakoze cyane Jonathan barakoze inshuti za radisha kuzare zumva ikintu kigana umuco mukume kuko mukume na maraso n'ubuhake mu bintu byaranze ubutegetsi aho mwumvise ukuntu no muri RNC uwo muco wo kumena amaraso umuco w'ubuhake ukiri wose ndetse n'abahandi muri opposition n'ahandi muri opposition bityo tukaba tugomba kubirwanya kugira ngo twubake ibintu mu by'ukuri bijyanye n'impinduka abanyarwanda bakeneye. Thank you.